Igitabo cya Zaburi 143 umurongo umwe wonyine wa 5. Yewe bahagaze imbere yitwa Pastor Mutesi Valentine, ndi umwangirikani ariko nkorera muri Paroisse ya Kabare mu bucidikoni bwa Rwamagana. Kuba rero ndimo hano n'ubundi dusangiye ubucidikoni, dusangiye itorero, none dusangiye yavango n'amateka Imana yagiye turebera aho tutareba. Haleluya. Aha rero Zaburi 143 umurongo wa 5 ya Dawidi yaravuze ngo nibutse iminsi ya kera. Haleluya. Nibutse iminsi ya kera, nibwira ibyo wakoze byose, ntekereza umurimo w'intoke zawe, nkuramburira amaboko. Haleluya. Uyu munsi turi munsi mukuru wa Tisiye na famiye na Tisiye, ariko buri wese hano ubwo usubije amaso inyuma ugatekereza aho uvuye, ugatekereza aho uri, ugatekereza imigambi myiza Imana idufitiye, nta kindi usibye kurambura Imana yacu amaboko. Dutekereje Tisiye tumubona muri Rwamagana, tumubona ari kumwe na Naomi, tukamubona uyu munsi bagaragiwe na Sharika n'uriya muhungu ntabwo nzi izina kuko nyango bamubyaye ntari muri Rwamagana hano mu Kigabiro. Twavuga ngo reka duhe Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Ahari ngira ngo Tisiye agera muri Rwamagana, ntiwari uzi ko igihe nk'icyo uzicaza abantu bangana gutya. Bana warakoze. Naomi nawe ushingiye kubira wanzanye muri Rwamagana, uyu munsi ukaba uri mu bikuba inshuro zingahe n'aya mashami akuri iruhande, bavuga ngo haguruka. Haleluya. Amen. Numva rero nasoreza aha, ariko dutekereje imirimo ya kera y'amaboko. Akira icyubahiro cyawe Mana, akira icyubahiro cyawe Mana, akira n'icy'imbaraga zawe warakoze. Ibintu 3 ibyo yakoze, ibyo yakoze, ibyiza akora, nishimye. Haleluya. Numva nsoreje aha, murakoze kumuha mwanya. Rero tugiye kumana n'undi kazi Tisiye iwe mu rugo, karibu adufashe kumenyana. Murakoze. Reka mbanze nakire ababyeyi banjye bandera umunsi ku munsi mu buryo bw'itorero. Ndabahera kuri Pastor Mutesi. Amen. Hano dufite na dadi wacu utubyara, akaba ari umuntu ukomeye kuri njyewe, akaba ari umubyeyi kuri njye, akari icyo avuze kuri njye mu buzima bwanjye. Reka nawe ahaguruke adusuhuze, ntabwo muvuga mu izina. Yesu ashimwe. Nitwa Pastor Silas Butare, iwacu ni Nyagahandagaza, Diocese ni hano i Gahini.
nyobora paruwasi y'ahantu bita Iryamanyoni, murahazi muri Murundi. Yesu ashimwe cyane, nejejwe n'Imana kubabona. Haleluya, haleluya. Utarwaye ukuboko warambura uke tugamana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Turanezerewe cyane nk'uko tubyumvishe no mu ijambo ry'Imana ritubwira ko Dawidi uburyo yaramburiye amaboko bitewe n'impamvu. Yesu nashimwe. Natwe turi hano ni kubw'umunezero n'ibyishimo kubera aba bana bacu. Amazina yanjye nitwa Serafina Butare, n'umutware wanjye. Yesu ashimwe. Hari n'ababyeyi bambyara mu nda, mfite umukecuru wanjye arashaje ariko yagize ishyaka ryo kuza hano, aho ari yahagurukana n'abavandimwe banjye nk'abakiri icyarimwe bakabasuhuza. Murakoze cyane, mwicarire. Uriya ni w'umbyara ni warwanya ishyaka kugira ngo mbashe kubaho. Undi muntu ukomeye kuko yagize uruhare mu kwiga, kuko niwe wanyigishije gufata ikaramu, anambwira ati Tisi yengeye kukwishingira mu biganza byanjye, anyitangira atanzi atazi n'uburyo mbaho, akora avuga ati Tisi kugira ngo uzavumure umugabo, ndemera kugira ngo uzabinyuze mu kwiga, nzakora igishoboka cyose mu kwiga, ariko nkugeze aho ugomba kugira. Nta wundi, muhe n'amashyi Ndayisenga Frederick. Okay, merci. Undi mu mama twakoranye mu bijyanye n'imisoro n'amahoro mu mujyi wa Kigali, amwita mama Papi ariko yitwa Yvonne, nawe dusuhuze. N'abandi bose ndabakire mu izina rya Yesu, ariko kanakire na madamu wanjye ndetse n'abana. Imana y'umugisha. Icyo ukunda urakikuza. Haleluya. Ndumva nta bantu batakiriye, mwese mwabakiriye. Ndishimye, ndanezerewe. Nanjye nabasuhuje mu izina rya Yesu. Ku batanzi, amazina nitwa Amahoro Naome. Uyu ni umutware wanjye Imana yamaye. Iyo mbyongeyeho abantu baraseka, ariko ni umutware Imana yamaye. Bitewe, turashima Imana rero. Imana ibahe umugisha, ibindi nabo mukanya. Abanyamakuru nabo badusuhuze bari ahangaha. Yes. Stadire ko ibi ngibi biri bunyure kuri YouTube channel. Murabona ko uyu munsi ari mwiza cyane, ari igikundiro. Imana iduhana umugisha. Abiringiye Uwiteka Imana, bameze nk'umusozi wa Siyoni, utabasha na rimwe kunyeganyega, ahubwo ruhamye iteka ryose. Bameze nk'umusozi wa Siyoni, utabasha na rimwe kunyeganyega, ahubwo ruhamye iteka ryose. Abiringiye Uwiteka Imana, bameze nk'umusozi wa Siyoni, utabasha na rimwe kunyeganyega, ahubwo ruhamye iteka ryose. Uwiteka abesha mu mahema ye, ntibabasha kugerwaho n'ikibi cyose, barindwa iteka n'ijambo ry'Imana, nyir'ubutware bwose iteka ryose. Uwiteka abesha mu mahema ye, ntibabasha kugerwaho n'ikibi cyose, barindwa iteka n'ijambo ry'Imana, nyir'ubutware bwose iteka ryose.
pare na marene ba Junior ndetse na Sharita. Reka mbasabe nabo bigire hino batwegere, begera ababyeyi. Abadasengera mu itorero Anglikani tugira ababyeyi batatu. Umukobwa agira ababyeyi batatu, abamama babiri n'umugabo umwe, hanyuma umuhungu nawe akagira abagabo babiri n'umumama umwe. Rero turatangira dushima Imana kandi dushimira n'umuryango wa TCA kuko batugiriye icyizere. Ariko igitangaje cyane, aba bana nibo bitoranirije ababyeyi. Uko mubareba nibo bitoranirije ababyeyi. Amashimisha yamushimira abana rwose bazi gutamo neza, urabona ko bahisemo neza bikagenda neza. Icyo ababyeyi bakoze ni ukubaherekeza bakaza kubitubwira. Ariko dushimiye aba bana kandi ni isomo rikomeye. Buriya aba bana baba batureba bakagira bavango buriya nishingiwe na runaka byaba byiza. Abana rero barakoze kandi natwe tuzakomeza kuberera imbuto no kubereka inzira nziza bakwiriye kunyura kuzageza igihe bazakurira. Naringiye kuvuga ngo bakisubiriza cyangwa se bakihamiriza ubwabo, ariko Sharita we yarabikoze. We yarabajijwe arisubiriza, ni ukuvuga ngo ni umukristo mukuru wamaze gusobanukirwa neza n'ibyo yigishijwe. Rero Imana ishimwe kubwe kandi Imana ishimwe ku bwa Junior. Reka ntaza kwizimba mu magambo, gusa ikindi twashima Imana ni ku bwa TCA. Imana yabanye nawe mu rugendo rukomeye rwo kwiga, urugendo ruvunanye n'inshingano z'urugo n'akazi, ariko Imana ibimunyuzamo byose. Uyu munsi turashima Imana kubwe. Imana yarakoze kuko yabanye nawe, kandi twamubwira ngo akomeze atere imbere, akomeze intambwe idasubira inyuma, kandi akomeze yige. Amashuri aracyahari, amasomo aracyahari, u Rwanda ruracyakeneye abantu bize, ruracyakeneye intiti rwose. Twavanga Imana igushoboze, ikomeze guteza indi ntambwe, na masters uyige nazo zirahari, tangire wige na masters n'impamyabumenyi y'ikirenga nayo uzayibone, PhD, Imana nayo izabigufashemo. Rero reka ntaza kwiharira aba babyeyi nabo twumve byibuze umwe muri bo, hanyuma ariko nubwo twahagaze gutya reka mbivangure. Uyu nasubire hariya yegera umugabo we, reka yegera umugabo we, nanjye negere uwanjye. Nuko rwose bikoze neza cyane. urabona ko iyi miryango uyu ntahari kubw'impamvu z'akazi, nimuze kubitindaho. Imana ishimwe. Rero reka niwe nawe nk'umwanya kugira ngo nawe agire icyo avuga. Albert byinshi arabivuze. Turashimira umuryango wa TCA na Naome. Abana bari kugira amarangamutima yo kuduhitamo, ariko iyo nabo batatwemera ntago abana bari kubategeka. Byashoboka ko umwana umwigisha ukamubwira uti oya, uwo ntago ari byo. Ushaka no kumubwira uti ntago yemerewe kubyara abana bangana nawe. Ariko turabashimira ko nabo batwemeye, kandi impamvu batwemeye nuko abana n'ubundi basanzwe ari abana bacu. Sharita turagushimira, bamubajije abishingizi aduhitamo, aravuga ati bariya nibo bazanyishingira, turagukunda kandi ubwo nawe uri umwana wacu, ujye uzi iwacu wisanga. Hari abandi bana bigire hino. Aba ni inshuti ze ndabizi, kandi baje kwizihiza uyu munsi we, umunsi wabo we na Junior. Rero turanezerewe kandi twabateguriye impano, yaba ari mu ruhande rwa Charity ndetse no mu ruhande rwa Junior. Ndagira ngo
mama Jayden afata impano yabo bayihe Junior. Junior Seka Kaira Mumuhereze mumufashe mumushe. Ndagira ngo n'abaririmbyi baze, hari impano twateguriye abana muri rusange ya korali. Abaririmbyi baza tukayitanga. ndashaka no kuhatisiye. Ni umurongo wari mu rwandiko n'urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 7 n'uwa 8. Pawulo avuga ati narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, ati igisigaye mbikiwe iki? Burya yarashubije amaso inyuma areba inzira yaciye avuga ubutumwa n'ibihugu n'ibiki byose, n'izabukora yagezemo yumva ibyo yakoze byose n'ugenda yagenze rwose yarugenze neza. Imana ishimwe. Tasiyani Imana igumugisha mwana wanjye. Yiga primaire, yiga secondaire, kuba arangije kaminuza kandi akayiga afite urugagaburira umuryango yitaho, nawe yarwanye intambara nziza. Kandi nanone abikiwe ikamba ryiza nk'uko Reverend we yabivuze, ikamba rye ryiza imbere ni heza, imbere ni heza. Komeza ujya imbere, Imana ibahe umugisha cyane. Reka rero natwe tubahe impano, reka nsabe n'umuryango nazanye nabo, bana bo mu rugo muhaguruke, hanyuma tumuhe impano. Mwakoze nawe uvuge. Haleluya, Yesu ashimwe. Turanezerewe cyane uburyo ahari mutahita mubibona, ariko ujya mu mutima hari igihe umuntu yishima ukumva hari impamvu. Yesu ashimwe. Muri uku kwiga kw'abatisiye, Imana yarahabaye. Ubyumve ngo yarahabaye. Hari igihe ubona ibintu bikomeye, ariko kuri twebwe bikomeye, ku Mana biroroha. Yesu ashimwe. Abantu b'Imana tuba dufite ibanga, harimo gusenga, harimo kwizera, harimo ibyiringiro yuko ibyo utashobora Imana ibishobora. Yesu ashimwe. Dufite umunezero cyane, hari igihe bitari byoroshye. Nawe marampamagara n'umwana wacu wa kabiri, musaza we bakurikirana ari hano. Turashima Imana cyane. Icyo gihe ampamagara ambwira ati mama tudusengere, ati ntabwo byoroshye. Ubwo umuntu atagombye kurondora, hari impamvu. Abimbwiye ndavuga ngo Mana, icyo umwana w'umuntu atashobora wowe uragishobora. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe. Ongera ubivuge ngo Yesu ashimwe. Amen. Himbazwe. Ni ukuri icyo gihe nagiye mu nzu ndasenga, mbwira Imana ngo Mana, ibyo ababyeyi tutashobora, n'ibyo abana wenda babona bikomeye bikakaye, uhaboneke. Hari umuntu w'Imana wagiye, ngira ngo mwamubonye, wagiye kubasuhuza, namuhamagaye dufashe gusenga, hanyuma tubone ko uriya mwana yakomeza urugendo rwo kwiga. Yarasenze arambwira ati Imana yacu irahari, tugira ibyiringiro. Icyo gihe Imana yarabikomeje, irabishyigikira, birakomera kugeza ubu ngubu. No munsi Imana yashohoje isezerano ryayo, tukaba turi hano twishimye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ni ukuri Imana ihimbazwe kubw'igitangaza idukoreye twese mu muryango, inshuti mwese uko muri aha, tunejejwe n'ibi biri hano. Umuryango wacu rero nuze, harimo abahungu bacu, harimo abakazana, harimo n'umukwe wacu, harimo abakwe, harimo na muramukazi wanjye, bose barahari. Yesu ashimwe. Imana ikabesha
nitwa Ndayisenga Frederic nk'uko babibabwiye, ntuye ku Ruyenzi hakurya ya Nyabarongo wambutse uvuye Kigali gatoya, nkorera akarere ka Kamonyi mu bintu by'imari n'ubutegetsi. Umunota mu mpaye reka ngerageze ukoreshe, ariko mu by'ukuri uyu ni umunsi mwiza, ni umunsi w'ibyishimo bya Tisiye ndetse na madamu we, natwe twese turi hano. Ngira ngo ababwira, sinzi, hari amagambo akomeye yavuze kuri njyewe nasanze yarenze kandi akomeye koko. Subiye mu mateka, Tisiye tuziranye ari umwana muto cyane, mwigisha mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza. Kera rero twe tukigisha icyo gihe twari abo bita barometre. Barometre murabazi, ni abantu bigishaga byose. Twigishaga imibare, twigisha igifaransa, twigisha icyongereza, twigisha buri kimwe cyose mu ishuri rikaba ari iryawe, ari wowe uzabazwa abo bana. Uyu munsi ujya mu ishuri ugasanga harimo abarimu bageze nko kuri 5, 6 bigisha umwana umwe, ariko twebwe nuko twabigenzaga. Tisiye rero nibwo yari mu bana banjye muri iryo shuri, ryarimo nk'abana 37. Hari abo nabonye biganye bari hano, bose bari imbere yanjye. Ariko uko nabigishaga nabatozaga umuco wo kuvuga ngo mwebwe dore uko mumeze, aho igihugu kiri, aho imiryango yanyu iri, mugomba gukora ku buryo mukora nyine, mukiga mukava ahangaha mukazamuka mukagera kuri. Ribuka aho nigishaga hari ishuri, ku ishuri hari n'inzu yanjye, nabajyanaga muri salo nkabigisha, nkababwira nti ubwo twavuye ku ishuri, haba ku wa 6 no ku cyumweru na nyuma y'amasomo bakansanga mu rugo abigisha. Atari wenyine, n'abandi bose bari benshi cyane. Twigishaga turi class ari 2, ari nge n'undi mwarimu, ariko yuko yatahaga kure cyane, abana ninge bibonagamo. Inama rero nabagiriye barazikurikije, abenshi bageze ahantu heza, bameze neza, bari mu buyobozi bukuru bw'igihugu, abandi n'abarimu, abandi barimo barayobora ibigo bikomeye. Urumva ni kera. Na Tisiye nawe urabona ko aho ageze ni ahantu heza cyane. Buriya rero reka mbabwire, nujya gukora ntuzakore uvuga ngo ndakora ikintu kinini. Gato cyane gashobora gutuma ugira amashimwe atagira ingano. Mwabibonye ko yageze gutya akabivuga akenda no kurira. Umubano ntabwo wahereye aho mu ishuri gusa, urumva no ku ishuri. Icyo gihe yaratsinze, njye natsinda ikizamini cya leta, ajya muri interina ariga, aranasoza, nkomeza kumuba hafi. Yavaga kwiga akanzanira birote nkayireba, yajya no gusubira ku ishuri akaza kunsezeraho, nkamubwira ni mwana wanjye genda wige neza. Segondera irangije, yaje mu rugo rwanjye, aba mwana mu rugo. Ageze n'igihe cyo gushaka umugore, arambwira ati ubu ngubu igihe kirageze, mfasha. Ababizi neza batashye ubukwe bwe ninjye wamusabiye, namubyibuka ababizi. So na nyuma y'urugo kugeza uyu munsi, nawe buriya ni umukazana wanjye, nanjye baranyita sebukwe. Ku ruhande rumwe ndi sebukwe mu by'umuco, no mu maraso buriya hari ukuntu ibintu bishobora kwivanga. Nashimye rero Imana kubwo uyu munsi, ntago ari uyu munsi gusa, ni igihe cyose. Nari kuza nzanye n'abana, baramukunda cyane ariko ntibyakunze, ndetse n'umudamu. Ariko ahangaha bantumye ngo mbabwire mwese muri hano ko bamuteguriye umunsi mukuru. Igihe kimwe bazamutumaho we n'umudamu n'abana, tubakorere mu rugo,
tubabwire ngo mwatubereye abana beza kandi mukomereze aho nk'uko banabivuze. Nashimye ijambo ry'Imana ryigishijwe ndetse na korari uburyo yaturirimbiye, ibyo bavuga byose ni ibimuzanira umugisha bikawuzanira n'igihugu muri rusange. Maze rero amunota urashize murakoze cyane, tuzongera ubwo icyo gihe nitumutumaho muzamuherekeze. Murakoze cyane, ubwo nanjye nzabamara. Mushimire cyane, nanjye namwe ngo nzamuherekeze amaye promotion, nanjye amaye promotion. Arakoze cyane. Reka nakira abanyeshuri biga na ganatisiye muri kaminuza. Mwiriwe neza. Ndashima Imana kubw'uyu munsi. Ndashima namwe naje kwitabira ibirori bya mugenzi wacu. Mu by'ukuri nk'uko bagiye babivuga, ntabwo mvuga menshi. Uriya mugabo twariganye muri kaminuza ntabwo byari byoroshye, ariko wenda gusa ngewe namurushagaho umwaka umwe, kuko namusanze aho ngewe nagiye kwiga hari umwaka umwe murushaho. Ariko igihe twabaniye mu myaka 2 twamaranye, mu by'ukuri ni umwana mwiza, ni umugabo mwiza ugira ishyaka, ni umugabo udacika intege, kuko hari aho byageze natwe ubwacu twumva ko byarangiye. Ndamushimira rero yuko atigeze acika intege kandi isezerano arayisohoje. Ukomere rero, kandi ndasaba n'Imana, nabo twari turi kumwe nigeze kubabwira ngo Imana izamuha umugisha, imuhe akazi mu bambere, kuko mu bantu kwiga byagoye nawe agize gute nawe arimo. Arabizi tubiziranyeho, nge narangije umwaka ushize, nazanye n'umudamu kuko twaramutumiye natwe araza mu birori, ni inshuti yanjye ndetse dukorera no mu murenge umwe. Reka rero dukomeze tunezerwe n'ibi birori. Murakoze. Reka tumushimire cyane. Hari abo biganye muri primaire. Kuvuga kuri TC ndetse na Naome kuri njyewe ni ikintu kiremereye. Abantu b'i Rwamagana hari abatari babizi, ariko TC twiganye primaire. Uriya mugabo umaze kuvuga Frederic uko yabivuze niko byagenze, twari kuri promotion imwe. Ariko ikirenze kuri ibyo, TC ni umunyamuryango ukomeye, kuko mukuru we yarongoye mushiki wanjye. Ni umuntu ukomeye rero kuri njyewe. Rero mfashe uyu mwanya kugira ngo mbwire TC ngo felicitation. Kaminuza iravuna rwose kuyiga, noneho ufite n'urugo, izindi nshingano ugomba kwitaho. Ni ikintu kiremereye kubona umuntu ubikoze akabirangiza, ni ikintu kiba kiremereye agezeho. Nifuje gufata uno mwanya kugira ngo ku kintu cya gatatu mbabwire ko nishimiye kongera kubona abantu biwacu ku ivuko, Pasteur Sirasi na Madame. Nishimiye kongera kubabona. Umucuranzi twacuranganaga ku itorero Jonas, haguruka bakubone. Uriya twaracuranganaga ku itorero iwacu, hari kumwe na n'undi musore begeranye, agiye he? Yes, haguruka. Yari umucuranzi nawe kuri paruwasi Nyagahandagaza. Rero nongeye kwishima, ndabyishimiye cyane. Ibi ngibi mfashe umwanya ngo mbivuge kugira ngo abantu b'i Rwamagana banamenye ko nabonye abantu b'iwacu bageze aha ngaha. TC impano ye nzayimugezaho rwose, nabimubwiye. Murakoze cyane, tugikomeze kuryoherwa n'ibirori. Dushimira abantu bo kwa TC Nyagahandagaza bageze hano no bita Roza. Niho ngiye gusorezaho. TC yambwiye ngo nawe bariganye mwatsi umwanya. Yesu nashimwe. Turishimye umunsi kuba turi hano duhujwe na TC na Naome. TC twarakoranye. TC andera ndi umukobwa mutoya, arandera. Icyo mukundira nuko yantoje kuba umukobwa wubaha Imana. Gihe kiragera ashimana na Naome bajya gushinga urugo. Nari nabaye muramukazi wa Naome. Naome ntabwo yigeze anjugunya hanze, yanyigije imbere cyane, akomeza kuntoza kugeza ubwo anshyingiye. Rero nabakunze, nakabaye nazanye n'umutware nawe ari gutegura defense, ariko nukuri turabakunda. Imana ibaha umugisha. Azi no kubareza igihe cyane, mushimire cyane uyu nguyu Kanakire mwarimu ukigabiro.
egere hafi hano rero dusorezaho amasegonda make bambwira bukoreshe ntabwo namwe ijambo kandi ari umushumba udushumbye mu ikanisa ya Kigabiro nabankoza amahano egere hafi hano hanyuma leta nakira Tisiye atubwire imvamutima ze atubwire ko yishimye kuri uyu munsi we atubwire ibyishimo afite kuri uyu munsi mwese mutegure kumva ijambo rya Tisiye arivuga mu gishinwa ntabwo mu kinyarwanda ariko ndaza gusemura ntumugira ikibazo Tisiye subi tayari se aravuga mu gishinwa hanyuma nawe ndaza gusemura ndahari wazanye nze gusemura ndabikora neza reka nakire mwarimu Imana muhereze umugisha. Haleluya haleluya Imana yacu nihabwa icyubahiro nanjye ndanezerewe cyane mu mutima wanjye nishimiye umunsi mwiza umunsi turebesheje amaso yacu tutazongera kureba ukundi hazaza indi minsi ariko itari uyu munsi izina ry'Imana rihimbazwe by'umwihariko nshimiye Imana yabanye na famille Tisiye mu rugendo rutari rworoshye nkuko bene data bagiye babivuga ariko data wa twese yagaragaje ukuboko kwe kudasanzwe gukora ibidasanzwe mu gihe kidasanzwe kugeza uyu munsi turi kwishimira ko yasoje kwiga. Yesu nashimwe. Nshimye Imana kubw'uyu muryango jewe namenyanye na Naome mu buryo butangaje. Naome afite murumuna we w'inshuti y'umwana wanjye bariganye n'ababyeyi bye twajyaga tuvugana kuri telefone ariko tutaziranye bisa nk'ibyikora dukundana na Naome mu buryo bumeze gutyo tutabizi ariko biza kurangira babaye abana banjye nanjye mbaye umubyeyi. Yesu nashimwe. Rero kuba uyu munsi Imana yabageneye umunsi mwiza Tisiye yasoje kwiga ntago byari byoroshye ntawabona uko abisobanura mu magambo ngo abiprolonge abihere kwitangira bigeze kwiherezo ariko nukuri ntibyari byoroshye ariko Imana ikura ibishoboka mu bidashoboka yarabishoboye kandi yabisohoje izina ry'Imana nirihimbazwe. Rero turanezerewe twavuga byinshi kuri uyu munsi ariko ibirenze ibyo data wa twese nahimbazwe cyubahiro n'ikimana amen. Mushimire cyane nakoze mwarimu wacu sawe Tisiye mu cyubahiro mugomba kwiga ngo biravuna ariko navyumvishije ariko njye mbona byoroha njye and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself. Mwakoze cyane. Mwakoze cyane reka twakire Tisiye. Tisiye suvuga mu gishinwa se kwambwiye. Okay, ikinyarwanda nagacyumva ngavuga mu gishinwa gusa. Mwitegure ngiye gusobanura igishinwa narakize kandi naza kubikora neza. Murakoze. Okay, thank you so much. May God bless you for everyone who sitting here. I'm so happy so that everyone appreciate for him or her because that day is so greater fun than me. The reason why it's a long time ago, I was planning that day, but it's so difficult and not with the challenges for that day. So that today I appreciate everyone helping me how to planning that day. So that especially I thank Mr. Ndaisenga Frederick teaching me how to acquire the knowledge and skills from primary and secondary, even that day where I already finished the bachelor degree in education. So that I thank you, my mama and my mother or my wife who's sitting here.
and told me that don't make fear for that, because this is the first journey you start for that, because that day it will be appreciate for you, even encourage you how to plan your future life. Thank you so much. Ndabizi yuko twese turi muri East African Community, nkuko yari yabinsabye ko navugaho byibura Icyongereza, kuko nize muri Mount Kenya University. When we enter in the Mount Kenya universities, you enter the English speak zone. There's no one who speak Kinyarwanda, only English. Muri hangana rero ndakomeza mu Kinyarwanda kuko twese ntabwo ariko tubyumva. Reka nangire mu rugendo rwanjye natangiye nkuko nababwiye. Muri make yabanje kubashimira aho bayi hafi cyane cyane Ndayisenga ndetse n'abandi bantu bagiye bamufashamo yiga. Mwese turabashimiye cyane n'umugore we n'abana n'abandi b'inshuti b'umuryango. Mwese mwe amashyi menshi cyane, turabashimiye mwakoze cyane. Sawa, wakomeza. Urugendo ndutangira rwo kwiga narutangiye ndi umwana muto cyane, nagize amahirwe yo kwiga nasari, usibye ko nasari n'igice kimwe cya primary nabashije no kukiga muri Tanzania ho gato cyane, ariko ibyo ntago mbivuga kuko nize primary ku kigo gisanzwe mu Rwanda, ndetse na secondaire nayize mu Rwanda, muri kaminuza nyiga mu Rwanda, usibye ko ari kaminuza y'Abanyakenya iri international, no kuvuga ko nanjye ndi umwe wize hanze. Yes. Mu by'ukuri rero ni urugendo rutuba rutoroshye. Primaire na secondaire ntabwo mbivugaho, ariko kaminuza nayitangiye bimvunnye kandi bingoye, usibye ko mfite umuntu mba hafi ansubiza ati komeza, kora courage. Madamu ndamushimira cyane kuko niwe wateye intambwe arambwira ati wicika intege, icyo watangiye utagishohoje, kuko hari aho byageze numva ndabiretse, ariko byagezemo hagati akomeza kumbwira ati komeza, hangana, nta muntu ubaho adahangana. Ngira amahirwe nanone Madamu Ndayisenga tuza guhura kuri telefone, arambwira ati nizere yuko uri murabitsinda kandi ubwo nitegura examen yari kuri Noheli, numva ngiye ntari buyikore, ariko kubwa amahirwe twasenze Imana na Madamu turavuga ati reka udushoboze turebe uburyo iki kizamini cyakorwa. Nize semester ya mbere ndayisoza, iya kabiri none sinyishoje. Kubwa amahirwe rero Nyagasani yaducira inzira, ntago nzi aho Minerva yaturutse, yaraje kuko Bosco we arabizi cyane, kuko umunsi ku munsi twariganaga. Hari undi mama twiganaga dukorana etide bita Violet, ntago yaje, n'undi bita Kigeni ntago yaje, nibo twabaga muri group imwe. Barambwira ati TCA we ko vayo ukuri ikizamini, sinenze aho Minerva ituruka, ariko nagiye kugera kuri campus Minerva yabonetse. Haleluya. Ibitangaza by'Imana bijye biboneka, kandi biboneka aho weho wumva ko bidashoboka. Nibwo nese nemera ko n'inyuma ya zeru Imana ikora. Urwo rugendo narushoje, ndakomeza ndiga, mbona n'umuntu umba hafi, Bosco, kumwe n'undi twiganaga bita Hassan, umudirecteur hano kuri Islamic. Arangije turakomeza turabana, arambwira ati kuva ubonye uburyo wiga gukora examen, hasigaye uburyo wabaho. Hari umwana twiganaga w'Icyangugu, niwe wajya gukunda kumbwira ngo nitubura aho tuba turaba mu cyo bita brotherhood. Muri Amerika abantu babuze aho baba aho bita ngo ni brotherhood, waba mu kiraro waba hehe, n'ahantu haba abantu babuze aho baba tuhita muri brotherhood. Akambwira ati se urajya kuba kwa Uncle Sam? Uncle Sam nuwa hehe? Aho nakagombye kujya kuba i Kigali ni ku Ruyenzi. Kuva ku Ruyenzi nza Kicukiro ni urugendo rutoroshye, ticket ya buri munsi, ariko kubwa amahirwe nahise mbona umurekshya tubana urwo rugendo rwose. Tubana urwo rugendo rwose. Amina amina. Ndashimira Madamu, ntavuze byinshi, mumbabarire. Buriya
uriya mubyeyi Frederic yabivuze ariko yavuzemo uburyo buri samare kubera igihe, ariko we yafashe amafaranga yiwe muri secondary akaza njye muri senior 1 arambwira ati siye jya kwiga ndagushakamo umuntu muzima. Gufa umuntu kuba yakwigishije akaguha ubumenyi yareze kuvuga ati muhaye Minerval jya kwiga secondary ndayisoza amfasha. No icyanangazaga madamu we yajyaga amwohereza ati jya gusura tise kuri secondaire urebe uko bimeze. Mukecuru wanjye nta mbaraga yabaga afite, ubushobozi ari bukeya, ariko iyo yabaga azi yuko Frederic ahari yavuga ati uri kumwe n'umubyeyi ubu uzarebe icyo umwitura naho nusoza. Gusa Nyagasani ndamushimira kuko yanshoboje nubwo bidahagije, Nyagasani wenyine ariwe uzajya umuha umugisha ibyo yifuza byose abigereho. Kandi nkongera ngashima ababyeyi bacu badushoboje, muzehe nawe kuba yaremeye kavuga ati mwana wanjye nkushyize mu bandi n'ikimenyetso kigaragaza ko ngukunda, muhaye uzajya kwitaho umunsi ku munsi, nishimwe rikomeye. Ndabibashimiye cyane, ariko ntibyari byoroshye, ni urugendo rukomeye, ariko nshishikariza abana ko mwazajya mwiga muhatana, ugahatana kuko iyo wize bikugoye bikugira umumaro. Hari abana njya nkunda kubwira yuko giciye mu bikomeye ukora ibintu bikomeye bigakomera ukazavamo ukomeye. Iryo niyo siroga ngenderaho kuri ngiye ku giti cyanjye. Ikindi hari undi njya fata nk'umuvandimwe wanjye uba hano i Rwamagana bita Rukemangariza Jean Baptiste, sinzi niba yagiye shako yagiye, ndetse n'undi bita Anakire, nawe tubasha gufatanya muri urugendo rw'i Rwamagana kugira ngo tubashe kubaho, ndetse n'itorero Anglican ndashimira cyane kuko rituba hafi umunsi ku munsi, ndetse n'abateachers dukorana umunsi ku munsi. Iyo nabaga nagiye hariho abasigaraga bakavaringa aho nari. Ndabashimira cyane, urugendo rw'ishuri niba rworoshye, na mukecuru wanjye ndamushimiye, nakavuze byinshi ariko kubera igihe kandi dukeneye gutaha ni byinshi cyane. Nkashimira n'undi muvandimwe wanjye mu gihe cy'ubukwe yaramfashije bikomeye, bamwita Nagoze, kandi nawe ndamushimira 100% yamfashije mu buryo bukomeye. Imana imuhe umugisha kuko ntacyo mfite cyo kumwitura, ariko Nyagasani ajya amuha umugisha mu buryo bwose. Umwana we nawe aho yiga nazajya bamagara akambwira ati nabuze icyayi, n'izina ry'Imana nzajya gimwohereza pe, kuko ndabizi ko bikomeye cyane, kuko nanjye niga bajyaga bakinyohereza. Nubwo niga muri kaminuza najyaga kumva mama Nice aramugaye tisi muhungu wanjye umeze ute, tumeze neza, tuse byibura bimeze biti, tanga mfite agacyayi jya muri kantine ufata agacyayi. Frederic nawe ati ndaje mwohereze akamesaje uraje ubibone. Ubwo ngubwo buzima bukenderera gutyo mpaka nshoshe. Ariko hari n'abandi bakecuru bankunda 100%, ariko njya kwiga hari umuntu wamaye inspiration arambwira ati tisiye shaka uburyo wajya kwiga, ku buryo ki yakoze ibishoboka byose kugira ngo ndebe uko najya kwiga, bimwe bikanga ibindi bigakunda. Pastor Imana yo mwijuru umugisha, kuko ndabyibuka niga ikimbazi yaramamagaye ati tisiye ndashaka kure uburyo ki nagufasha ukajya kwiga. Yakoze ibintu bikomeye cyane kwa tisiye pe, yaramfashije. Hari n'abandi bavandimwe benshi abo duturanye tubana muri byinshi, ariko Imana iho umugisha. Ntatinze rero urugendo rurerure, ariko nagize n'amahirwe. N'ubwa mbere nabona umunyamakuru unsaba interview kuko aragira ngo byibura yumve urugendo rwanjye, numve aho navuye naho nageze. Muzabibona kuri social media uburyo mba naranyuzemo mu buzima butoroshye bwa rubwishuri n'ubuzima busanzwe, muri social media muzabibona. Kakawete wanjye nawe ndamushimiye cyane kuko yitanze, kuko tujya tubana mu murimo utoroshye wo kurera abandi bana mu bijyanye n'itorero muri groupe Protesta aho dukora. Ndashimira n'abateachers baje nakiriye abandi, ndetse n'inshuti zacu zose zaje twakiriye abandi. Imana iho umugisha, nabo dusengana bose Imana umugisha. Ariko natinze kubera yuko umuntu wambaga hafi umunsi ku munsi
nahombye cyane, hari umuntu twafatanyije kumugambanira ariko byanze, ariko ntacyo, namugeneye impano kuko ntabwo yari abizi, ndabizi, nahaguruke tumuha impano twamugeneye. Iyo mpano ntabwo imukwiriye, ariko kubera ubuhate yagize ndetse n'urukundo yagize, agasigara yita ku muryango n'ahari, ariko bakavuga ati kawa nsigare mbungabunga urugo n'umuryango. Ndagira ngo ahaguruke mushimire, muhe kazi. Abatoni begere hafi batanga impano yabo. Imana yakoze iby'imbaraga, Imana yakoze ibirenze, turabyibuka haza urupapuro ngo musenge tujye kwiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Twari mu rusengero mu Kigabiro ku munsi wo kuwa gatatu nimugoroba. Turashima Imana yabyumvise, turashima Imana yashyigikiye ijambo ryayo, turashima Imana ko uyu munsi iwushohoje amahoro, ikabigenza neza, tukaba tubonye ibi birori. Imana yacu yo mu ijuru nihabwa icyubahiro kandi izina ryayo ryamamare. Murakoze. Washimire cyane.